Reka nongera ngushimire wamaze ukanda subscribe kuri iyi channel ya YouTube Imirasire TV ndetse na utarayikanda ariko ukabudukurikira mu bundi buryo ariko mwese mukaba mukunda inkuru tugenda tubagezaho buri munsi niba wibuka igice cya 451 cy'iyi nkuru urukundo nyarukundo uko ubuzima bwacu bwahindutse umwanda uribuka ko cyarangiye ubwo uyu musore Neko Asha yaramaze kubona inyuguti ya Eri iri ku mukufi yabonanye Sharitoni Osheya agahita asobanukirwa n'ubuhanga bw'agatangaza uri ya musore Sharitoni Osheya yifitemo abona amaraso abukomoramo nyuma yo kumva izina rya papa we niba rero warasigaranye amatsiko yuko ibyakurikiyeho byaje kugenda uyu niwo mwanya kugira ngo ubyumve muri iki gice cya 452 cy'iyi nkuru nanakubwira ko niba utarakanda kuri subscribe reba hano hasi ukande ku buto ya subscribe kugira ngo buruko nkizeho indi nkuru cyangwa se n'ibindi bice by'iyi nkuru uzajya uhita wakira ubutumwa bukubwira ko nkikizeho maze ugahita uyibona bitakugoye rekana ariko rirwa ngutindira twiyumvire ibyakurikiyeho uko byaje kugenda nyuma noneho nasobanukiwe iby'inyuguti ya Eri iri ku mukufi nabonanye Sharitoni Osheya nanone nsobanukirwa ubuhanga bw'agatangaza Sharitoni Osheya yifitemo amaraso abukomoramo nyuma yo kumva izina rya papa we ngatungurwa no gusanga ari romance umuhungu wa Max Asha na Verena akaba umwuzukuru wa Romani Makabe na Rosari Imogeni akaba umwuzukuruza wa Jordan Makabe na Riziya Makabe ibyo bikaba bisobanuye ko Sharitoni Osheya ari amaraso y'aba Makabe akaba musaza wa Sevira Riziya bisobanuye ko ari mubyara wanjye cyo kimwe na Dogiteri Arisha Angelo Shirani na Shirini akaba mwene se wabo wabasuwere na Sironina na Rotheni mama wanjye Nora na mama wacu Nera akaba bakaba bamubereye nyirasenge naho Noa akaba mubereye se wabo mu gihe kurundi ruhande Ada Omera Enzo Clarke na Deyina bamubereye bene se wabo kuri se wabo Baston naho Naomi akaba mubereye mubyara we kuri nyirasenge Merena mu gihe nanone Sanshia amubereye Mukas mbese muri make Sharitoni Osheya yabayeho azi ko ari igiti kimwe mu butayu atazi ko afite umuryango wagutse kugeza kuri urwo rwego dore ko nihiyongeraho umuryango wo kuri mama w'umubyara noneho azisanga ashagawe n'umuryango mugari cyane ku buryo bizatuma noneho yiyumva nk'umunyametrobeti kurusha kwiyumva nk'umunyeyope namaze guhuza ayo masano ari hagati yacu na Sharitoni Osheya nsobanukirwa impamvu yahise agirana ubushuti budasanzwe na murumuna wanjye Dogiteri Arisha kugera ku rwego yica amategeko n'amabwiriza yashyiriweho na papa we Merite Osheya yemera gukoresha indege akayizana ino imetrobeti inshuro ebyiri zose nsobanukirwa impamvu yambonye agahita yihutira kumbwira inkuru y'ubuzima bwe bwose nta n'iminota icumi ishize tumenyanye nsobanukirwa za mbaraga zankoreyemo zigatuma nisanga namumeneye amabanga yose y'urugamba turimo ko burya byose ari za mbaraga z'amaraso y'isano zadukoreragamo zidukoresha ibyo tutakagombye gukora noneho ikintu cyanejeje kurushaho by'umwihariko ni ukuba byibuze romance yarasize n'umwana w'umuhungu noneho by'umwihariko nibaza uburyo Vira azabyakira nongeye kumuhuza n'undi musaza we aho mbere yuko muhuza na maombi yari yarihebye ko yasigaye ku isi wenyine nk'igiti kimwe rukumbi gihagaze mu butayu noneho n'uburyo nyogokuruza Rosari Imogeni nawe mbere yuko muhuza n'abandi buzukuru na buzukuruza be yari yarihebye ko Riziya Sevira ari we tara rukumbi ry'imiryango yombi ariyo uwo avukamo n'uwo yabyariye kumuhuza n'undi mwana wa romance by'umwihariko w'umuhungu bizamunezeza kurushaho ubwo nahuje inkuru ya animatrice n'iya Vira nsobanukirwa ko abo bantu bane yasanze bari mu mabi ari Bakidesi na Nora bari begamye ku gikuta babibura ubuto navutsemo naho abari mu busitani ari romance na Sanshia babibagura ubuto Sevira yavutsemo aribwo nyuma na animatrice yabibwemo na romance urubuto rwavutsemo Sharitoni bisobanuye ko njyewe Vira na Sharitoni dufite inkuru y'amateka ijya gusa bivuze ko tunganya n'imyaka nubwo wenda Sharitoni na Sevira bandusha ukwezi kubwo kuba naravukiye amezi icumi muri ako kanya natangiye kwibaza icyo mbwira animatrice nk'umuntu wamaze kumbonamo ko inkuru ambwiye mfite icyo nyiziho
kandi nkaba ngomba gutuma aticuza impamvu anyizeye nkamwumvira ubusa, ariko nanone nsanga nkeneye kubanza kumenya impamvu Mama Teresa yakomeje kumwima makuru y'uruhinja rwari rwambaye umukufi kandi ari we warutoraguye. Gusa mu buryo bwo kubaka amandi matrice ikizere, namubwiye ko ishusho y'urukundo rw'ubuzima bwe ambonaho atibeshya na gato, kubera ko uwo musore rukumbi yakunze ambereye marume. Bivuze ku kindi yantekerezagaho ko wenda yaba ari njyewe mwana we yataye, yibeshye cyane kubera ko njyewe mfite mama na papa bazwi. Ariko nk'uko yabiketse ko nziranye n'uwo mwana we, byo ntabwo yibeshye na gato, kubera ko yaje kubaho kandi tuziranye. Ikirenze ibyo turanasa, ariko mbere yo gutekereza uko muhuza nawe, nkeneye kuvugana n'umubikira wa mutoye nkamenya impamvu badashaka kumuhuza nawe, kubera ko wasanga bafite ishingiro. Namaze kubwira ni Matrice gutyo, kumva ko nzi umwana we nkabana namubereye mubyara we byaramurenze. Kubyiyumvisha biramugora cyane, maze mu maganya menshi ansaba anyinginga ngo ntinze kumubera nk'ababikira bakomeje kumukumira guhura n'umwana we. Ako kanya mpita mubaza niba mu by'ukuri yumva guhura n'umwana we yataye abikwiriye, ku buryo yumva yizeye ko umwana we azemera kumwakira. Ansubiza we ko nawe abizi neza ko guhura n'umwana we atabikwiye, kandi ntabwo yiteguye guhatira umwana we kwemera kumwakira, kandi yaramwitereye amureba. Ariko icyo akeneye ni ukumubona imbona nkubona nk'umwana we. Mbese ibyo biraba bimuhagije, kandi niyo uwo mwana we atazigera amubabarira, ntabwo azigera bimurenganyiriza, kubera ko ari we watangiye amubera bihemu umunsi amutaka musigatitaye kumarira yariraga. Ni Matrice yamaze kumbwira gutyo, numva mugiriye impuhwe muhumuriza, mubwira ko umwana we nzamwumwingingira akemera kumwakira nka mama we. Nuko musaba ko dusohoka mu modoka akaba ndindiriye hanze, nkajya kuvugana n'umubikira nkamenya impamvu bakomeje kumukumira kubonana n'umwana we. Ubwo twasohotse mu modoka nsanga Denira yahuje urugwiro n'umwana we Roni. Ako kanya mbaza igisobanuro cyo kuza kumuhuza n'uwo mwana yabonye, amabera akikora atonze. Musubiza ko abanyihanganiye gato nkaza nkamubwira iby'uwo mwana. Nuko mfata Deyina akaboko nkora mu mufuka w'ipantaro nkuramo shokora ndayimuhereza, tujyana yirya mu kanya gato duhura n'umubikira. Mubaza aho nsanga Mama Teresa andangira urugo rwe. Mu kuhagira ndakomanga, numva umuntu ambwiye ngo ninjire. Maze mu kwinjira nsanga umubikira usa na Jessica, mpita menya neza ko ari we Mama Teresa Vanice. Na wakimbo nahita yikanga mpamagara ngo Sharito ni mwana wanjye. Ibyo kubyumva byambereye gihamya ko Sharito ni dusa cyane kurusha uko nsa na murumuna wanjye Arisha. Mu kwikanga mubaza uwo Sharito ni ampamagara uwo ari we. Na wahita nyisegura ambwira ko yaranyitiranije n'umuhungu we, kubera ko arabona dufitanye agashusho nk'abana b'impanga, ku buryo atangiye kwibaza niba tudafitanye isano. Mpita musubiza ko mfite abavandimwe babiri gusa, umuhungu n'umukobwa, bityo ibyo uwo Sharito ni anyitiranya nawe ntabwo ndi kumva impamvu yabyo. Ansubiza ko wasanga papa wanjye yaratembereye agatera inda ahandi, cyangwa mama wanjye akaba yarabyaye umwana mbere yacu akamuta nk'umugore umaze igihe asiragira hano abaririza umwana we yataye. Mpita musubiza ko umugore duhuye bamusohora nabi. Nunga mumubaza impamvu badashaka kumuhuza n'uwo mwana we aza gushaka mu gihe yabaha abaha amatariki n'umwaka bihura n'igihe baba baratoreye umwana umwe mu bana barerera hangaha. Ahita nsubiza ko umwaka n'itariki uriya mubyeyi azavuga yatereyeho uruhinja yarakimara kwibaruka bihura neza n'igihe batoreye Sharitoni, ariko akaba avuga ko uruhinja yataye yari yararwambitse umukufi w'umutima wanditseho inyuguti ya Eri, kandi Sharitoni baramutoraguye nta mukufi bamusanganye. Ibyo kubyumva nahise nikanga, nibaza niba ibyo nari natangiye gutekereza ko Sharitoni ari mubyara wanjye naba ntibeshye cyane. Ariko mpumurizwa no kuba byonyine abambonye banyitiranya nawe. Nuko mpita mbaza Mama Teresa niba koko Sharitoni nta mukufi bamusanganye, niba cyangwa niba bari guhakana ko nta mwana batoye wambaye umukufi mu buryo bwo kwanga ko umwana ahura na mama we ngo bakomeze bamwiharire. Mama Teresa aratsemba ambwira ko Sharitoni nta mukufi bamusanganye, ikirenze ibyo nta n'imyenda cyangwa ibitambaro byo kumufatiramo bamusanganye,
ku buryo nta kimenyetso bakwereka uriya mubyeyi ngo gihamye ko ari we mama wa Charlton. Kuri njye neza ntangira gutekereza ko haba haraje umuntu akamukuramo umukufi akawiba mama Teresa akaza kumutora asanga nta wacyambaye, ariko mba nibutse ko Charlton namwiboneye awambaye. Ibyo binyereka ko mama Teresa agamije kumwimana no kumwiharira, nuko mpita murahiza mubaza uburyo atinyuka kubeshya anambaye umwambaro usobanura ko yihaye Imana. Nawe ansembera mbwira ko iby'umukufi mvuga nta byazi, akaba ari nabyo ahora abwira uriya mugore uza abemeza ko uruhinja yataye yari yasize arwambitse umukufi. Kuri njye mu kumwitegereza mu maso nkabona huzuyemo ukuri kuzuye, nahise mubaza niba koko mu by'ukuri ari we watoye Charlton. Ansubiza ahita ansubiza ko mu by'ukuri atari we watoye Charlton, ahubwo yatowe na Musenyeri Dominique warimo gutembera mu ishyamba ry'inturusu areba niba habonekamo ibiti byo kubakisha. Aribwo yahisemo hamagara ngo azane ibikoresho byo gufatira mu ruhinja, nuko mu kuvayo Musenyeri Dominique amuhereza uruhinja rutambaye umukufi, amubwira ko urwo ruhinja ari umushinze by'umwihariko kubera ko ashaka kuzamugira umwana we by'umwihariko. Aribwo yamutwaye agasiga Musenyeri mu ishyamba, bituma abantu babaho bibwira ko mama Teresa ari we wamutoraguye no kumwitaho by'umwihariko, bakumva ko ari kugirira ko yamwitoreye nk'uko mama Anwarita yitaga ku mwana witwa Gahenry, kubwo kuba yaramwitoreye akaba yaramugize umwana we by'umwihariko aho yari yaramwise Memphis, ariko kuri mama Teresa yitaga kuri Charlton by'umwihariko abigirira Musenyeri Dominique, muri make akamwitaho nk'umwana wa Musenyeri. Ariyo mpamvu mu bana bose bo mu kigo cy'imfubyi Charlton ari we wagize ubwisanzure bwo kwinjira kwa Musenyeri, maze Sherari yese akaza musangayo. Nuko we n'inshuti ye Edina bafatanya kumwitaho mu kibazo cyo kutabona yari afite. Ibyo namaze kubyumva gutyo mpita nkeka ko ari Musenyeri Dominique wawumukuyemo, ahubwo nsigara nibaza impamvu yawumukuyemo nuko byagenze ngo Charlton awisubiza wambare. Nuko nsanga ibyo ngomba kubibaza Musenyeri Dominique, ariko nibazaho namuhera dore ko atananze. Ako kanya mpita ngira igitekerezo cyo gusaba Adulisa akaba ari w'umumbariza nk'umuntu basanzwe bavugana. Nuko mbwira mama Teresa ko twashakaga kwadobota umwana w'umuhungu witwa Roni, wahita nsubiza ko turebera mu bandi bana kubera ko Roni we adakorwaho kubwo kuba afite uwamuzanyere we Salome, bityo niwe wenyine ufite ububasha bwo kumutanga kubera ko batazabona ibyo bamusobanurira igihe yaza abaza iby'umwana we. Ari nabyo byabaye ubwo hazaga umusore na mama we bashaka kwa Dobuta Deyina, bakabyanga bavuga ko afite mama we uzwi bityo igihe azavira muri gereza azaza kumutwara. Ibyo kubyumva nahise nkeka ko ari Mawambe na mama we Sanchi baje gushaka gutwara Deyina. Nuko nsezera kuri mama Teresa na wanshimira kubw'impano tuzanye, musubiza ko nta kidasanzwe dukoze kubera ko byose byari amaco yo guhabwa Roni. Ako kanya mama Teresa ahita ambaza impamvu dushaka Roni gusa nkaho ari we mwana wenyine uri mu kigo cy'imfubyi, mpita mubwiza ukuri ko umukobwa tuzanye ari we mama we akaba yarahoze ari inshuti y'uwo mukobwa wamuzanye. Ako kanya mama Teresa ahita avuga ko niba ari uko bimeze agiye kuduhururiza abashinzwe umutekano nk'abantu twamutabye akimara kuvuka, bikamutera ikibazo cy'ubuhumekero cyaje kumutera indwara ya asima, none dushaka kumutwara ngo kugira ngo tumuhuhure. Mama Teresa yamaze kuvuga gutyo bona yasizoye kuduhururiza, njyewe muturisha mubwira ko wamutabye ari muri gereza, bityo kuba mama we yidegembya nuko nta cyaha abarwaho. Mbonye atabyumva neza mbimusobanura byose uko byagenze kuva Denira n'uwamuteye inda bajya kugura imiti ikuramo inda kugeza muri ako kanya, ndangiza kumubwira byose yumiwe. Ambwira ko niba ari uko bimeze bagiye kuvugisha Salome bamuhuze n'inshuti ye atanga uburenganzira bwo guhita tumujyana. Nuko akoreye telefone arahamuhamagara nawe ntiyatinda kwitaba, maze amubwira iby'inshuti ye ije gutwara umwana we Roni. Mu kubaza uwo mama wo ari we mpita mbwira mama Teresa ko avuga Denira, nawe avuga izina nk'uko ndimubwiye. Ibyo Salome kubyumva ahita yiyamira asaba ko amuha telefone bakavugana kubera ko yari yaramuburiye irengero ngo amuhe impano y'akataraboneka amwitura uburyo yatabaye ubuzima bwe. Ako kanya nahise nsohoka njya guhamagara Denira. Mu kuva yafashe Roni ukuboko mpita amubwira ko agiye kuvugana n'inshuti ye Salome, ariko ntagira ikintu amubwira kinyerekeyeho bitaza kumutesha amahirwe yo gutahana ikintu cy'agaciro naje kumwereka, bityo wenda avuge ko ari wenyine. Ariko aho yahoherejwe na mama we Magdalena amubwira ngo asabe umubikira kumuhamagarira Salome. Nuko mu kuvayo mama Teresa amuha telefone,
maze bavugana mu maganya menshi iby'uburyo baburanye. Nuko Salomo amubwira ko buri impamvu mama we Magdalena yamwohereje aho ari uburyo bwo kumutungura kugira ngo ahure n'umwana we Roni. Ibyo Denira mu kubyumva yarikanze amusubirishamo amubaza ibyo avuga by'umwana we, kandi umwana we rukumbi yibarutse akaba ari we wa mbere n'uwa nyuma yibarutse azaho yamushyize. Mu gushaka kumusobanura ko igihe we na papa we Adolphe babasanga mu ishyamba bari bamaze gukuramo inda no gutaba uruhinja rwari rukivuka, Salome yamuciye mu ijambo amusobanura ko igihe yamusabaga guhunga umugabo bari kumwe wari umaze kwica Adolphe yarazi nka papa we yihishe hafi. Abonye bagiye agaruka kureba icyo batabaga, atungurwa no gusanga ari uruhinja rugihumeka arwihutana ashaka aho abona ivuriro. Ubwo Salome yasobanuriye Denira byose asoza amubwira ko nkuko yabimusezeranije ko azamwitura Roni ariwe ubaye impamo, impano amuhaye amwitura uburyo yatabaye ubuzima bwe amuhungisha umugabo bari kumwe wari umaze kwica Adolphe. Kuri Denira yarangije kumva byose yahogoye birarenga cyiki intege amanuka hasi asigara yisarara ngo avuga ko ibyo yumvise atari impamo. Muri ako kanya umwana we Roni ava yamuhereza shokora yari afite. Mu kwibaza iki byo bisobanuye, mama Teresa ambwira ko kubwo kuba abana babaye aho batagira ababyeyi babatoje ko buri umwe abera umubyeyi mugenzi we, mbese bakaberana ababyeyi babatoza iby'ababyeyi bakorera abana babo ngo bajye babikorerana, bityo kwakunda umwana rero umubyeyi akamuhoresha uduhenda abana dutandukanye nabo niko bigenda hagati yabo. Kubera ko iyo umwe arize undi amuhenda henda muho two kurya cyangwa udukinisha, biriki byo nibyo Roni akoreye mama we kubwo kubona yitwaye nk'abandi bana babarizwa aho ngaho. Kuri Denira yabonye umwana we amuhoresheje icyo kurya arwana no kwikomeza byo kwihagararaho ngo umwana we adakomeza kumucisha mijisho, maze amwikuriraho amuhoberana ubwuzu bwinshi bishyira kera. Kuri mama Teresa yambwiye ko nta kindi gikurikiraho uretse kuzana impapuro zisinyira ibyo kwa Dr. Roni, nuko atumaho indi nteko y'ababikira babwira kuko byifashe bashatse kuvuga ko ahubwo Denira akwiye gufungwa kubw'icyo cyaha cyo gukuramo inda agata umwana, mpita mbasobanurira ko iby'ubutabera byarangiye kera bukamugira umwera ahubwo hakaba hafunzwe uwamufatiranya mutera inda akanamukoresha ibyo byose kubera ko yarakira umwana ku myaka iri munsi ya 16, bityo urukiko rwemeje ko yakoreshejwe agashyirwaho n'iterabwoba. Ubwo nta kundi bazanye impapuro dusinyira ko dutwaye Roni, ariko mu kubibwira Roni abanza kwanga avuga ko atasiga Deyina, ariko bamwumvisha ko na Deyina abantu bamaze iminsi baza gusaba kumutwara benda kuzaza kumutwara mu minsi ya vuba, bityo bazajya bahurira mu buzima bwo hanze. Kuri Deyina nubwo nawe byari bimugoye yamusabye kwemera kugenda akajya garuka kumusura amuzaniye shokora nkuko abona abandi bana babonye imiryango ibitaho bagaruka gusura inshuti zabo bazizaniye impano. Ibyo Roni yabyemeye bimugoye cyane. Mama Teresa atubwira ko impamvu Roni atorohewe no gusiga Deyina nuko ariwe muntu w'agaciro gakomeye cyane kubw'uburyo amwitaho ku bijyanye n'ubuzima bw'imihumekere, kubera ko ikibazo cy'ubuhumekero yatewe no kumara umwanya munini yaburiye umwuka mu butaka cyaje kumutera indwara ya asima kuburyo akeneraga pompo ya filita kamwongerera umwuka, bityo tugomba gukomeza kumwitaho tumumenyera utwo dupompo. Ikindi kandi tugomba kujya tumurinda icyo ari cyo cyose gifite aho gihuriye n'imyotsi, tukamuha amazi menshi yo kunywa, tukamurinda ibyo ari byo byose byamutera allergy birimo amafunguro ahumura cyane n'umuyaga mwinshi, kandi nanone tukajya dukurikirana niba ahantu ari hari umwuka uhagije, tukamwambika imyenda y'imbeho by'umwihariko tukamurinda ibintu by'amaparufe haba kuyimutera cyangwa se kumwegera uwayiteye. Mama Teresa yaduhaye amabwiriza y'uburyo by'umwihariko tugomba kwita kuri Roni, twumva buhenze cyane na bagenzi be bahita bavuga ku buryo babona Denira bigaragara ko atabasha kubyubahiriza kubera ko bihenze, ariko mpita mbavuguruza mbabwira ko bitazamugora kubera ko mama wanjye Nora azabimufashamo. Ibyo babyumvise impungenge ziragabanuka, nuko mama Teresa ahita avuga ko n'ubundi ibyo byose tutazigera tubasha kubyubahiriza ijana ku ijana, n'ikirere uburyo gihindagurika bishobora gutungurana ari ahantu hadatekanye, bityo uko ahora ni pompo niko atagomba kujya yibagirwa udupfukamunwa dusukuye neza ariko tugafunga umwuka cyane kubera ko abakeneye umwuka uhagije,
bivuze ko udupfukamunwa ari utwo gukwepa impumuro ahuye nayo cyane cyane iya parufe. Ikindi kandi tugomba kujya tumuzana kwa muganga rimwe mu kwezi bamukorera ibipimo by'uko ubuzima bw'ubuhumekero bwe buhagaze aribwo bazajya baduha utundi dupompo kubera ko bamuha utugenewe kumara ukwezi. Ubwo twikirije ko ibyo tuzabyubahiriza nuko badusaba kuvayo tugapakira ibikoresho bya Roni dusigarone na Deyi n'abasezeranaho mu maganya menshi. Ubwo mu kugera Horoni asanzwe ararabagenda bakora ibyo baduhereza Denira bipakira uko yagapakiye yageze ku mwenda w'umweru usa nabiwuzuyeho ibizinga by'amaraso amara umwanya munini witegereza cyane maze musaba ko niba abona adakwiriye kuwujyana yawujugunya nkivuga ibyo kuwujugunya ahita ashyigukira hejuru ambwira ko yajugunya ibindi byose uwo mwenda wo akawugumana. Mubajije icyo ashatse kuvuga nsubiza ko uwo mwenda ari wo bapfunyitse Moroni mbere y'uko bamutaba. Mama Teresa tubwira ko ari Salome wabasabye kuzawurinda kurusha ibindi byose kubera ko ari wuzabera gihamya mama wa Roni ko ari umwana we koko. Ibyo namaze kubyumva mpita mfata uwo mwenda ndawuzinga neza maze Denira nawe awushyira mu bindi turimo gupakira. Ntabyo gutinda twavuye aho Denira aterura Roni njyewe nterura Deyina tuvayo tugana aho twasize imodoka dusanga animatrice akiri hadutegerereje. Mama Teresa mu kumubona yikanga yibaza icyo agikora aho ngaho musubiza ko ari njye wabimusabye kugira ngo njye kumuhuza nabo yabereye animatrice barimo na mama wanjye. Kuri animatrice yese yikanga ariko ari jijisha. Ubwo nafunguye umuryango w'imodoka Denira abanza kwinjira ateruye Roni nuko ninjizamo na Deyina ngo abasezeranaho na Roni maze nsaba na animatrice kwinjira ariko mu kwibaza icyo musubiza ku byo nari nagiye kumubariza nsanga niteguye kumuha igisubizo kimuca intege cy'uko nabo bambwiye ko nta mwana wambaye umukufi n'umwe bigeze batoragura. Mpita nunguka igitekerezo cyo kubanza guhamagara Adurise akambariza Musenyeri Dominique niba yaratoye Sharitoni nta mukufi yambaye nuko mbasaba ko babanyihanganiye gato nkabanza kujya mu bwiherero. Nabasize aho ngaho ngenda nsatira ubwiherero mu kuhagera mpamagara Adurise mubwira ubushakashatsi ndi gukora kuri Sharitoni Osheya bityo ngeze ku kibazo cyo kumenya aho yakuye umukufi aherutse kumbwira ko ujya kumera nk'uwo mama wanjye Nora yansigiye kubera ko mama Teresa ambwiye ko nta mukufi bamusanganye ariko ambwije ukuri ko atari we wamugezeho mbere nk'uko bizwi na bose ko ari we wamutoraguye ahubwo akaba yaragezweho mbere na Musenyeri Dominique bityo nari muhamagaye ngo musabe ampamagarire Musenyeri Dominique amumbarize niba nta mukufi yamusanganye naho yaba amaze nyuma aze kumbariza Sharitoni aho yaba yarakuye umukufi yambara kubera ko uburyo mvuganye na mama Teresa nsanze nta n'icyo azi ku mukufi Sharitoni Osheya yambaye. Ibintu bitumye ntangira gushidikanya ku kuba Sharitoni yaba ari umwana w'ababyeyi nari natangiye gutekereza nyuma y'inkuru mbwiwe n'umubyeyi uri gushaka umwana yataye. Namaze kubwira Durise Makabe gutyo ambajije iby'uwo mubyeyi n'ibyerekeye umwana ari gushaka musaba kubanza kumvugishiriza Musenyeri Dominique ibindi nkabimubwira maze gusubizwa ibibazo byo gushidikanya ndimo kwibaza. Ako kanya hita nsubiza ko nkuko aherutse kubimbwira umukufi Sharitoni Osheya yambaye yawusigiwe na mama we bityo ntabwo akeneye kumuhamagara mubaza iyo yawukuye. Ikindi kandi ntabwo akeneye guhamagara Musenyeri Dominique amumbariza ibyo bibazo by'amatsiko mfite kubera ko inkuru ya Sharitoni Osheya asanzwe yizi neza ndetse n'ibyerekeye impamvu mama Teresa atazi iby'uwo mukufi nabyo azi impamvu yabyo. Mu kumubaza icyo ashatse kuvuga ansaba kureka kumuca mu ijambo akankura mu rujijo ndimo nuko akomeza ambwira ko Musenyeri Dominique ajya kumusaba ko yakwemera kumwakirira Sharitoni. Mu kumumuzanira yabaye akibona isura ye n'agakufi yambaye amera nk'urabirijweho n'imirabyo kubwo kubona isura yakikanga agira ngo ni njye waje kuroko ku rupfu ariko akibwa intege n'ubwo Musenyeri Dominique yamubwiye ko uwo ari Sharitoni yitoraguriye ku giti cye akamureresha mu kigo cy'impfubyi cya Tarimu. Nuko mu kumubaza aho yakuye uwo mukufi wanjye nabwo Musenyeri amusubiza ko yawumusanganye ubwo yamutoraga ariko agahitamo guhita w'umwambura akawuhisha akumira ko abamutaye bazaza kumurangisha bavuga iby'umukufi bamusigiye kubera ko abantu batabana mu bigo by'impfubyi basigiye ibimenyetso bazaza bitwaje bavuga ko uwo mwana ari uwabo bityo uburyo yabonye uruhinja akumva rwishimiye cyane akumva agomba kurwiharira nk'umwana we by'umwihariko yahise amukuramo uwo mukufa wubika mu mufuka w'ipantaro akuramo ikote yari yambaye abarirya afatira mu ruhinja
maze bitamboro yararyamishijeho arabihisha arangije ahamagara mama Teresa mu kuva yamuhereza urwo ruhinja musaba kurwitaho by'umwihariko kubera ko arugize umwana we azarajya imwe mu mitungo ye akazaba ari wazasiga nk'itara ry'izina rye nubwo nubundi muhamagaro we kwiha Imana nawo uzatuma izina rye ritazigera rizima ngo ryibagirane aribwo mama Teresa yahisa mubaza izina mwise kubera ko agiye guhita mwihutana kwa muganga amusubiza kwa mwiyitirira uko ashaka nk'umuntu bigiye kwitwa ko ari w'umutoraguye ariko nyuma za gutungurwa no gusanga mama Teresa yaramumwitiriye amwita Charlton kubera ko mu busanzwe musenyeri yitwa Charlton Dominique ibyo ntabwo yabitinzeho maze rwa rukundo rwa kibyeyi rukajya rutuma horaza na Charlton iwe akaba ariho yamaraga igihe kinini ari kumwe n'umukobwa w'incuti ye witwa Edina ariko abantu bagatekereza ko buriya yamukundiye kubwo kuba bitiranwa ari bw'igiheshera yahungishirizwaga iwe yakiriwe na Charlton afatanije n'umwana w'umukobwa bari incuti cyane ari we Edina nuko bafatanya kumwitaho cyane aribwo mu myaka 5 ihise Edina yaje kubona ababyeyi bamwadobuta ariko mu gushaka kumwibagiza ubuzima bwo mu kigo cy'impfubyi n'incuti ze bashatse kwica Charlton nuko mu kumuhungisha iyo pe akamugeza mu kigo cy'impfubyi cya Rotherham yakuye yo wa mukufe awumwambika nk'impano amuhaye kubera ko nubundi yabonaga ntacyo akikanga kuko nta wajya kuri tarimo orphanage avuga iby'uwo mukufe kubera ko ntawo bazi na gato ubwo musenyeri Dominique yamaze kumubwira byose mu kubishidikanya hafata ku mukufe Charlton yambaye asanga burya waruhinduranije kubera ko uwo warushushanyijeho inyuguti nini ya Eri mu gihe uwanjye wanditseho amagambo agira ati Nora na Bakidesi forever maze ibyo abari byo bituma hamya ko Charlton atari njyewe nkuko yarabanje kubitekereza Adurisima akaba yamaze kumbwira byose umunezero uransaga cyane kubwo kuba numvise gihamya yuko Charlton Osheya ari mubyara wanjye kuri Adurisima mukumbaza ikintu kidasanzwe nishimiye mpita mubwiza ukuri ko nshimishijwe no gusanga Charlton Osheya ari mubyara wanjye bityo amenyereho impamvu dusa cyane mukumbazaho ibyo nabikuye musubiriramo muri make inkuru yose animatrice yambwiye nawe biramurenga ahita mbwiriraho ko ejo hashize Charlton Osheya yarayamubwiye ko igihe cyo kuzuza isezerano yamuhaye ryo kuzamuhorera kigeze kubera ko namubwiye byose nubwo yari yemeye kumpa ubufasha bworoheje ariko yakomeje gutekereza cyane ku magambo namubwiye asanga yuzuyemo kuri kwinshi bituma arekeraho kwiyumva nk'umunyeyope ubwenegihugu cye abugarura kuri Metrobet maze arekeraho kubona Merite Osheya nk'umubyeyi we ahubwo yongera kwibuka uburyo kuva kera abantu bamwitaga umwana wa Musenyeri Dominique kubwo kuba yitiranwa nawe no kuba ari we wisanzuraga mu rugo rwe by'umwihariko akaba ari we wamuhungishije ababisha muzani yope by'akarusho kongera kubona urukundo rw'ubuzima bwe Edina nibwo yongeye guha agaciro igihugu cye cya Metrobet cyamwibarukiye urukundo rw'ubuzima bwe bityo niba Charlton atarabimbwira menye ko yemeye kuduha ubufasha bwose bushoboka ku buryo ubu ageze kure apangira hamwe na Arikimu Makabe na hamwe na Reya urugamba rudutegereje avuga ko yiteguye kurwanira ishyaka rikomeye aba Makabe baduhaye igihugu cyiza dufite ubu atazi ko burya ari umwe mu ba Makabe mama wanjye Adurisa Makabe yarangije kumbwira iby'uburyo Charlton Osheya yemeye kudufasha birandenga ariko nkiraho numvise imirindi y'abantu bavuye yo bagana honde mpita mpesha telefone ntekereza ko aribona beshye ko ngiye mu bwiherero barambiwe kuntegereza baza kureba ikibazo nagize kureba mbonaniro ni na Deyina bari bohereje kuza kundeba maze mpita njya kwikarabishwa intoki nk'umuntu wese uvuye mu bwiherero nuko mbasaba ko tugenda mu kugira aho abandi bari bambaza ikibazo nari nagize mbabeshya ko nari narwaye mu nda ako kanya nsabaro ni kwinjira mu modoka nuko arabanza hoberana na Deyina bwa nyuma ako kanya mvayo nsezera kuri Delice mubwira ko ngiye kujya musura nk'umuntu wigeze kumfasha kandi nkaba ndi mu nzira zo kumuhuza n'umuntu w'agaciro gakomeye kuri we mukumbaza icyo nshatse kuvuga ansubiza ko musubiza ko ashonje ahishiwe nuko mva yo nsezerano kuri mama Teresa we ambwira ko amaze kuvugana na mama wanjye Nora amushinganisha horo ni kubera ko twebwe atatwizeye neza niba tuzabasha kubahiriza neza amabwiriza yerekeye ubuzima bwa Roni nuko nsoreza kuri Deyina musezeranya ko ngiye gukora ibishoboka byose nkamurenganura mu bijyanye no kwadobutwa aho azajya abona uko asurana na Roni bambajije uko nzabigenza mbasubiza ko mama wanjye ari umunyamategeko akaba inshuti y'abashaka kwadobuta umwana
ibyo tutiriwe tubitindaho ninjiye mu modoka nyihagurutse aho ngo tugenda mbwira ni Matrice ko ibyerekeye umwana we nabimenye kandi naho abarizwa nkaba nahamenye ariko kubera ibyo ari gucamo ntabwo byashoboka ko bahita bahura mukompozi ibyo ari gucamo mubwira ko ari ku rugamba ibyo akibyumva arikanga mbaza uburyo yakwizera ko bazahura kandi urugamba rw'amasasu umuntu abari hagati y'urupfu n'ubuzima muhumuriza mubwira ko watinjira mu rugamba kubera ko arashisha za drone nuko ansaba nyinginga ngo byibuze mubwira izina rye musubiza ko yitwa Charlton ambajije byibuze ifoto ye musaba gutegereza yihanganye igihe azamubonera imbona nkubone na warankundirira tuza nubwo wabona gatorohewe nuko dukomeza urugendo dutuje bitarambiranye twari twinjiye mu butaka bwa Max Asha Hotel dukomereza mu rugo rwa Angelo na Adela mu kugerayo dutungurwa no gusanga yo mama wanjye Nora ari kumwe n'umushyitsi mu kubona umushyitsi uri kumwe na mama wanjye Nora nibaza uburyo ibintu bihuriranye muri ubwo buryo kubwo kuba abantu nashakaga guhuza na animatrice mbaboneye icyarimwe akaba agiye kwibukiranya na bibihe bya kera n'amateka bahuje uwo mushyitsi w'Imana nari nsanze mu rugo nkanezezwa nuko animatrice aje amusangana na mama wanjye nari nje kumuhuza nawe nta wundi ni Sanchia wahise anyakirana urugwiro rwinshi n'impuhwe za kibyeyi ambwira uburyo nabaye kibona umwe koko nk'uko isi yose imbona kubera uburyo nabuze cyane ku buryo namubyara wanjye Sevira ahora abambaza kenshi kurengeye mwisegura hamubwira ko hari byo ndimo gucamo bitanyoroheye na gato na wanyikiriza mbwira ko abyumva neza kandi abizi cyane agendeye ku byo aganira n'umukobwa we Rizi ya Sevira mu gihe ngizuhuzanya na Sanchia kuri Denira we yihutiye guhuza umwana we Roni na mama wanjye Nora amubwira ko ariwe mama Teresa yamubwira gatuzanye Sanchia ahita avuga ko uwo Roni amuzi cyane nk'inshuti ya Deina bahora bashaka kwa Dobuta bityo akaba ari nayo mpamvu itumye ari hano aho yari yaje kureba mama wanjye Nora nk'umunyamategeko ngo yinjire muri icyo kibazo yitwaje intwaro y'amategeko kuri njye nabasabye kureka gutinda kuri Roni cyane bakakira n'undi mushyitsi w'Imena nzanye nabo baranyumvira basuhuzanya animatrice ibyubahiro byinshi ubona batamumenye na gato birumvikana bamuheruka kiri muto kubera ko aribo promosiyo ya mbere yahereyeho kuyobora nka animatrice njyewe na Edina akaba yaratubereye animatrice nyuma y'imyaka nka 15 bivuze ko yari yaramaze gukura ariyo mpamvu nyuma y'indi myaka 10 yari iciyeho nongeye kumubona nka mumenya bityo Sanchia na Nora bamuheruka mu myaka yinga 30 ihise ntabwo bapfa kumumenya nuko mpita mbabwira ko umushyitsi w'Imena mbazaniye ari animatrice wabo kuri Wilfried School mu kwikanga bahita bambaza niba mvuga ni Matrice Raje Orina bitaga Orina maze we nk'umuntu wari usanzwe yaramenye mama wanjye Nora nk'icyamamare yahise abikiriza maze bamuhoberere cyarimwe mu bwuzu bwinshi bamwibutsa uburyo yabakangaga nk'abana bo mu cyiciro rusange troncome ariko yagera ku bakobwa biga mu cyiciro gisoza amashuri yisumbuye A level agaca bugufi byo kubatinya nk'abantu bari mu kigero cye ku buryo harimo n'abamuruta nuko mbasaba ko basigara bibukiranye ibihe byabo na Denira akababwira iby'umwana we Roni njyewe nkagira ibyo njya kwitaho ariko nsaba Denira kuvugisha Magiderina amubwira ibyabereye muri Tarimo Orphanage n'uburyo twabeshye Salome ko ariwe wamwohereje kugira ngo Salome atazabimubazaho akumva ntacyo abiziho bigatuma arakarira Denira kuba yamukinnye nk'abandi twese yarakariye adushinja gukinira ku mutima we namaze guhadanira icyo gitekerezo ahita mpumuriza ambwira ko igihe twari tukiri muri Tarimo Orphanage ubwo nari nagiye mu bwiherero mama Teresa yamuhaye icyo gitekerezo aribwo yahise amuha nimero za Magiderina ziri muri dosiye ya Roni basigiwe na Salome akamuhamagara amwibwira ko ari Denira inshuti ikomeye ya Salome Magiderina akanezezwa no kumva akiri muri nosi y'abazima amubwira ko umukobwa we Salome yari yaramubuze ngo amuhe impano y'akataraboneka nuko Denira amusubiza ko ari kubarizwa kwa chairman w'abamakabe ariwe Nora atungurwa no kumva Magiderina amubwira ko uwo Nora ari mura mu kazi we maze Denira akomeza amubwira ko iyo mpano Salome yamuhishiye yamaze kuyigeraho yigejejweho nanjye Asha yungamo amusobanurira byose n'icyo yari yamuhamagariye nuko nawe amwemerera ko aza kwitwara nk'aho ari we wamwoherereje kubera ko uburyo azi umukobwa we Salome yarakariye abantu bose abafata nk'abahemu n'abantu babi ntabwo yakwemera ko nawe yiyongera mu bo Salome arakarira kandi barakoranye kuva mu bwana nk'inshuti zikomeye ku buryo bafatwaga nk'impanga
aribwo yunzemo amubwira ko agiye kuza kumureba uko ameze nyuma y'imyaka myinshi yaraburiwe irengero bityo ubu tuvugana ari mu nzira za kumureba Denera yamaze kunkiza izo mpungenge sinabitindaho kubwo urugamba runtegereje ntabyo gutinda mvayo mfasha icyerekezo cyo mu rugo rwa Bera mpamagara Dera mubazaho ari ngo aveye twambarira urugamba ansubiza ko butuvugana ari kwa Bera mu kwinjira yo koko musanga yo ari kumwe na Angelo Bella Laisa hamwe na Berisha nahise mbaza niba ari amahoro ko bayatugendereye ataya akazi anyekiriza mbwira ko yaratuzaniye bimwe mu bikoresho by'ibanze nkenerwa mu rugamba birimo bulletproof na kasike hamwe n'udukoresho twitumanaho turaza kuvuganiraho aturangira inzira zigiye zitandukanye bitewe n'uburyo turamubwira aho tugeze muri make tukaza kuvuganiraho aturangira inzira tunyuramo ducika ibyo ntabwo twabitinzeho cyane ahubwo twamaze gupangira urugamba hamwe nge na Adera tujya mu rwambariro mu kugera mu cyumba cyanjye nsanga abanteguriye imyambaro y'umukara kuva hasi ku nkweto za Putin ipantaro t-shirt n'ikoti nibagiwe n'igikapu nuko nambara vuba igikapu ngipakiramo ibintu by'ingenzi birimo imyambaro nahindura bibaye ngombwa nuko mukuvayo mpurira na Adera muri salon waberewe mu myambaro y'umukara ahita avaya mpobera ambwira ko tugomba kubikora muri ako kanya Bera dutumira ku meza dusangira tuganira dusoje mama wanjye nora dusangaho atubwira ko yaraje kuduha umugisha mbere yuko twerekeza ku rugamba rukomeye nuko yungama ambwira ko Raje Orina ababwiye inkuru yose yerekeye umwana we yataye n'icyizere namwubatsemo ku uwo mwana we muzi bityo akeneye kumenya uwo mwana wa Raje Orina na romance mvuga nkundi mwisengeneza we uvuka kuri musaza we romance nyuma ya Sevira mpita musubiza ko ari inshuti ikomeye ya Arisha akaba ari ya musore uzuba twaye mu ndege baje gufata abarwayi ariko nungamo musaba gusaba Sanchi ya kutihutira kubwira Vira ibyo ndi musaza we afite nta gihamya bifitiye nuko nungamo mubwira ko impamvu nazanye animatrice Raje Orina bwari uburyo bwo kugira ngo niba bishoboka bamurebere niba bamubonera akazi akariko kose akarekeraho kubaho azerera mama nsubiza ko ibyo bikora nk'itegeko ameze nk'uri gufasha muramukazi we kubwo kuba yarabyaranye na musaza we romance ibyo ntabwo twabitinzeho twasohotse mu nzu dusatira imodoka mama dusezeraho ngo asanga abashyitsi adusaba kuzirinda cyane ntituzatume yicwa n'agahinda ko kuduhomba kandi nitugera kuri Henry ikintu cya mbere ngomba gukora no kumumunshimirira uburyo yambaye hafi nk'umurinzi n'umutabazi wanjye akangira uwo ndiwe ubu ngubu ntabyo gutinda Bera wari udutwaye yahagurukije imodoka aho tuhaziga Angelo ngo birinde ko bose uko ari batatu batera akazi icyarimwe kuri Berisha nawe tujyanira nasubiye ku kazi ke yaje atorotse mu gihe Raisa we yari yaduherekeje ngo aze kugarukana na Bera bidatinze twafashe umuhanda mu kugera aho dusiga Berisha Bera araparika nuko Berisha avamo atubwira ko tugomba kubikora nuko dukomeza urugendo nyuma y'urugendo rure twageze ku kibuga cy'indege kureba ko matike Adera yaguze tubona haraburaho iminota 30 tuyitegereza twihanganye nayo ntiyadutindira ubundi dusezera kuri Bera na Raisa dusatira indege tubanje guca muri za nzira zose zo kuducekinga bidatinze twinjiye mu ndege nayo ntiyatinda guhaguruka nyuma y'isaha twari tugeze ku kibuga cy'indege cyo muri Kentrone kiri mu ntara ihana imbibi na Metrobet nuko tuvayo dutega bisi zitwerekeza mu nkengero za Zetland mu kugera aho zidusiga tuvamo dutega moto zitwerekeza ku kiyaga cya Herade zidusiga ku mahoteli akikije ikiyaga aho twahuriye n'urujya n'uruza rw'abantu bari kuza gutangira weekend ku mucanga nge na Adera turagenda tuguru two kunywa tugenda dufashe mu ntoki ubundi dusaba umusare kudutembereza mu mazi atubajije impamvu tugendana n'ibikapu tumusubiza ko twebwe tutateguye ibyo kuza kurara mu nyubako zaho ngaho nuko mu kudutembereza mu bwato tumwerekaho atwerekeza we ahita duhakanira tubwira ko atakwiyahura abireba kubera ko iyo tumusabye kumujyana ari mu mashyamba ndetse mu nyeshyamba Adera yahise amwiseguraho amubwira ko ntabyo yaraza nuko ahita akora mu gikapu mbona kuyeye indeba kure ayerekeza mu ishyamba mubajije ibyo arimo kureba nsubiza ko ari gusuzuma n'ibi by'umusara avuga ari byo mubajije icyo abona nsubiza ko dukabije kuba mu ntera ya kure cyane ku buryo nta kintu abona nuko nsaba umusare ko twegereza gato byibuze nka kilometero imwe wadusubiza ko ibyo dukina nabyo ntabyo tuzi kubera ko hari intambwe umuntu atemerewe kurenga asatira Zetland Forest
kubera kutamenya ikigukubise noneho ibyo kubatunga indeba kure byo nisakirirego kubera ko bahita bagukeka nk'umwanzi bagatanguranwa no kugukura mu nzira bityo dukeneye kubika indeba kure bitaraba bibi aderera mwumvira bikora nk'uko abimusabye twemerera umusare kugaruka inyuma kugira ngo dushake uburyo twigerera kuri Zetirandi mu kugera ku nkombe twegera umwe mu bakozi baho ngaho tumabuza uburyo twakwinjira muri Zetirandi Forest tudaciye mu bwato adusubiza ko twataye inzira cyane bityo bisobanuye ko nta bundi buryo twagerayo tudaciye mu bwato kubera ko aho turi twataye umuhanda cyane nubwo nubundi kubona imodoka itwerekezayo bigoye cyane kubera imitwe y'iterabwoba yihari y'ishyamba cyane bityo kuvaho tugana mu muhanda werekezayo byadutwara nk'amasaha 12 n'amaguru ibyo twamaze kubyumva twumva nta gihe dufite kubera uburyo bwamaze kugoroba kandi tukaba dukeneye ko bucya twamaze kugera ku nkombe itandukanya Zetirandi Forest na Herade Lac nuko dufata umwanzuro wo kuza kwiba ubwato maze kuva ku kanya dutangira gucungira hafi umusore wadutwaye ngo turebe ko twamukuraho urufunguzo aribwo twamutumiye dusangira icyo kunywa kugira ngo tumusindishe nuko turamucunga tumushyirira mu cyo kunywa ikinini gisinziriza ahita sinzira mvayo ndamuterura muryamisha ku ruhande mpita mwambura urufunguzo rw'ubwato nuko njye na Adela tuvayo twinjira mu bwato ndabufungura ubundi turabuhagurutsa mu kwinjira mu kiyaga hagati tubona uburyo dukikijwe n'amashyamba abiri irya ya bisi n'irya Zetirandi nuko tugenda duteye umugongo ishyamba rya ya bisi tugenda dusatira irya Zetirandi maze mu kubona twenda kuri satira nzimya amatara ya moteri y'ubwato na moteri nuko dufata ingashyi tugenda tugashya bucece kera kabaye twaje kugera ku nkombe ubwato tujya kubutsimba munsi y'urutare abariho tubuzirika ubundi njyewe na Adela tuvayo twinjira muri iryo shyamba tubona umuhanda uzigera ku kiyaga nuko tuvayo twitsimba hafi aho tutagiye kure y'ikiyaga nuko turagenda twitsimba inyuma y'urutare Adela kure y'ikiringiti maze avayo yicarira hagati y'amaguru yanjye anyegama mu gituza ubundi twiyorosa ikiringiti tubazanya umuntu ubanza gusinzira nuko twemeranya ko ari ubanza gusinzira njye nkomeza gucana ku maso birangira amasaha y'urukerera ageze Adela terakanguka kuri njye niruhutse nishimira ko kera kabaye ijoro rimbere yerirerire nk'imyaka ijana rikeye nuko nkangura Adela amubwira ko amasaha y'akazi ageze nawe akanguka ambwira ko ari njye utahiwe gusinzira musubiza ko nta gihe cyo gusinzira dusigaje kubera ko amasaha y'akazi yageze mu gihe kibishidikanyaho yumva amajwi y'inyoni zituvugira hejuru zihamagara ngo zijye gupagaza ako kanya Adela ahita mbyuka apakira ibyo twifashishije muri iryo joro byose nuko dutangira kwipanga bidatinze twumvise ubwato buza busatira inkombe kureba tubona n'ubwato bunini nk'amato y'intambara nuko buvayo buparika ku nkombe hashize akanya tubona havuye y'imodoka ziva iyo ruguru mu ishyamba ziza ku nkombe njye na Adela dutangira kwambarira urugamba za modoka zivayo ziparika ku nkombe z'ikiyaga tubona zivuyemo abagabo bagera nko kuri 30 bitwaje intwaro batangira kwinjira mu bwato bateruye ibisanduku dutekereza ko buriya byuzuyemo intwaro bidatinze ubwato bwarahagurutse tubona bufasha icyerekezo twaje duturukamo maze kureba tubona aho hasigaye abagabo bagera kuri 4 dutangira kubabara ngo dutanguranwe nuko binjira mu modoka bidatinze twese tuvayo ku miguruko tubagwira Adela hangana n'abagabo babiri nanjye mpangana n'abandi babiri maze uburyo twari tubatunguye tubashyira hasi mu kanya gato tubambura imyambaro bambaye tuyigereka kuyo twambaye ubundi tuvayo tubajugunya mu kiyaga nuko twinjira mu modoka zombi Adela twari imodoka ye nanjye ntwari yanjye muri ako kanya twashyizeho itumanaho ngo Berisha atangire kugenda tuyobora mu kumuvugisha twumva ahari cyane nuko tugenda tumubwira uko bimeze atubwira ko intambwe duteye ituma twinjira nta nkomyi ahubwo atubwira ko aho tuza guparika imodoka nuko dukomeza urugendo bidatinze dutangira kugenda tunyura ku nyeshyamba zishunze umutekano w'ishyamba twebwe dukomeza urugendo nta nkomyi kugeza twitanze kuri bariyeri bayidukuriraho dukomeza urugendo tuyoborwa na Berisha kugeza tugeze aho duparika imodoka atubwira ko abamaze guparika imodoka bajya ku macumbi yabo bityo kuba tutazi aho abo twambuye imodoka barara twebwe duhita twigiraho abishatse baramukira muri siporo yo kubaka umubiri ariko dukora ibishoboka byose duhisha amasura bityo ibyiza kurushaho nuko twakwivanga mu bashungerezi kubera ko twihaye ibyo kwinjira mu kibuga cya siporo hashobora kuba ikintu kidutamaza
nuko tujya guhagarara mu bandi bashungereza twumviriza ibiganiro byabo ari nako tugende tuzengurutse amaso impande zose nza kubona ya nyubako nahuriyemo na Henry mu gutekereza ko ariyo yabafungiwemo nibuka uburyo nyubako yiyubashye mu kubaza Bereshi icyo dukora ngo tumenye aho Henry afungiwe adusubiza ko ntacyo abizeho ariko igishoboka cyonyine ngo tumenye aho Henry afungiwe nuko yakwemera kwigaragaza nk'umugambanyi akinje umwe mu bayobozi be amubaza ibyerekeye iyo mfungwa kuri njye kubitekerezaho nasanze ataba ari igitekerezo cyiza ariko aderambira ko nubundi ntangiriro y'intambara igeze mu mahina bityo ntacyo dufite cyo gukomeza kwitwararika kubera ko tubashije kugira amahirwe yo gukikisha Heneraho ngaho twahita twisuganya twongera kugaba igitero cyeruye ku nyeshyamba tukazasubira muri Metro Beti tumaze gushyira inyeshyamba hasi kuko ni kenshi twibutswa kwata ku mwanzi imbere kubera kuko dutinda niko turaba tubaha umwanya wo kudutanga bagaba igitero mu gihugu n'abamakabe tukibuka gutabara amazi yarenze inkombe kandi kurwana watakabyoroha kurusha kurwana wirinda ibyo bikaba bisobanuye ko kwirinda kwiza ari ukwata ku mwanzi imbere yakomeje avuga ko bityo dukeneye kubagabaho igitero mbere dutanguranwa nuko bazamukira mu cyuho cy'uburyo Metro Beti irabihanganye na Masofa kandi kirenze ibyo ahubwo dukeneye no kumenyesha kapiteni Shalom na Lieutenant Kenta n'iby'igitero cy'inyeshyamba zigabye kuri Masofa bagatanguranwa no kujya kukiburizamo kubera ko nubundi aho inzovu zirwaniye Justin ibyo biharenganira bityo n'intambara yahuza ibihugu byombi abaturage n'ibyabo nibo baharenganira adera yamaze kumbwira gutyo numva ibyo avuga bifite ishingiro mpita nemerera Berisha kwinja umwe mu bayobozi be nuko nkora yo telefone nandikira mama wanjye Nora ubutumwa musaba kumenyesha kapiteni Shalom iby'igitero kigabwe i Hebron nuko dutegereza gato nka nyuma y'iminota 10 Berisha yagarutse ku itumana hatubwira ko ahubwo dukeneye kubohoza Henry vuba na bwangu ijoro rikaza gucya twamukuye muri Zetland Forest kubera ko kuba baramutoteje mu buryo bushoboka bwose bashaka kumukuramo amakuru yabo bakorana akayabima biteganijwe ko ejo mu gitondo cyakareba mu cumutwe imbere y'imbaga mu buryo bwo kwerekana icyo bakorera abagambanye n'abamaneko kugira ngo nundi wese wabitekereza ashyubwoba kandi ntabwo tugomba gutegereza ko bucya kubera ko Henry yamaze kugezwa imbere y'inteko nta yandi mahirwe yo kumutabara turabadusigaranye nuko yunga amaturangira aho afungiwe mu nyubako n'ubundi yarasanzwe akorera mu buvuzi kubera ko ari girinzwe cyane kubwo kuba ari abayobozi babo bakuru babamo bityo hasigaye na hacu nawe icyo agiye gukora no gucika kubera ko atizeye neza niba bamwe mu bayobozi be mu gisirikare hataba harimo abakorana n'inyeshyamba kuko byari bimeze kuri Major Soriano wamaze gukikira mu nyeshyamba ahunga ubutabera mukomabaza aho akikiye ngo tuzamenye aho tumushakira ansubiza ko nawe atahaza ariko icyo ashaka ni uko bavuye mu gisirikare cy'igihugu nuko muha igitekerezo cyo guhungira mu butaka bw'abamakabe akaba mu icumbi rigenewe mama wanjye Nora aho azajya yitabwaho n'umukunzi we Raisa maze abe muri ubwo bwihisho n'ubundi asa nkurinza abamakabe ibyo byikiriza ambwira ko agiye kubivuganaho na Raisa na mama wanjye Nora nuko atubwira ko ibisigaye ari ibyacu dore ko nta n'ubufasha afite yaduha igihe twaba dusumbirijwe ariko uburyo bigoye kwinjira mu nyubako Henry afungiwemo no kumenya icyumba Henry afungiwemo birasaba gukoresha ubwonko cyane kubera ko ahantu turi hameze nk'ahashinzwe imisumari ku buryo nidukandagira tudashishoje iyo misumari iza kutujomba ubwo twamaze kuvugana na Berisha tuvayo tujya guhagarara hitegeye inyubako ngo tuhigeho neza kureba tubona hasi huzuye abarinzi benshi no hejuru ku nyubako huzuye ba mudahusha ibyo kubibona gutyo duhitamo gutegereza ko buza kwira ngo tumenye icyo gukora no ku munsi wose twirirwana n'inyeshyamba twumva uburyo ziteguye urugamba rwo kwigarurira ubutegetsi bwa kwa kantona nabo bahita bahabwa imyanya ikomeye mu gihugu by'umwihariko bakazamurwa mu mapeti ya gisirikare ku buryo bazajya bakora icyo bashaka mu gihugu nk'abantu bakirwaniriye kugeza bagifasha gusa muri uko kumva izo nzozi zabo zidashoboka nk'izo umushonji urota rya njye na Adera twirinze kugoma hamwe ahubwo dukomeza kujya tuvuganira ku itumanaho aho yagiye kwisunga abakobwa bagenzi be badatana no kubara inkuru
naho nge nkajya kwikiraho ndeba bakina volleyball narambirwa nkajya kureba bakina basketball nk'igisobanuro cyo ku munsi wambanye muremure kubwo guhangayikira Henry cyane nibaza uburyo nza kumubohoza no kumusohora muri iyo ngando bigoye gusohoka gusa kera bwabaye bwaje kwira nge na Adela tugaruka kuri ya nyubako twongera gufata umwanya wo kuyigaho neza hashize akanya twumva bavuga igifirimbi yo kujya kurya twebwe ducungira hafi ngo tuzanyure mu cyuho cy'abarinzi baraba bagiye kurya ariko dusuhererwa tubonye mbere yuko abarinzi nyubako bajya kurya basimbuwe n'abandi ku buryo nta cyuho twameneramo ibyo bituma dutangira gutekereza uburyo twakwirekura tukingira turwana ariko dusanga n'ubundi twasanga badutegereje ku muryango na bamudahusha bakaduturitsa uko twakabuze icyo dukora twagiye kubona tubona havuyeyo abazanye ibyo kurya duhita dukeka ko babizaniye abayobozi babo mu kubona bageze ahantu hari akijima kubera ko ahantu hose hatageraga urumuri rw'amashanyarazi duhita tuvayo duturuka inyuma y'ababizanye Adela singira uw'inyuma nanjye nsingira ukurikirwa n'uw'inyuma tubafata mu ijosi tubafunze iminwa ngo badatabaza twigira nk'abari kubongorera nuko tubabwira ko ikosa bakora rituma amajosi tuyahindukiza bakareba iyo baturutse nuko tubasaba gukira hasi ibyo bafite bakimara gukira hasi duhita tubakebanya amajosi ubundi tubambura amataburiya y'abanyagikoni nuko tubakurura ku ruhande hano hari ibyatsi duhita twambara amataburiya dukomeza duterera ibyo bari bafashe dukurikira abandi bari bamaze kudushyiramo intera mu kanya gato twisanga muri sale nini cyane yicayemo abagabo b'ibikomerezwa kureba ntungurwa no kubona majoro Soria no mwenyewe wahunze kubwa amajwi namufashe ubwo twavuganiraga kuri telefone yigamba uburyo ari inyuma y'igitero cyagabwe mu bukwe bw'umukobwa Westimera no kuba yarisha ababyeyi n'abavandimwe ba Rodrigue ku rundi ruhande mbona Merite Yosheya wahise yinjira mu ishyamba gutegura urugamba rw'amasasu nyuma y'uko atsinzwe na mama wanjye urugamba rw'amategeko hagati ya majoro Soria na Merite Yosheya mpabona Kantona nari nabonye ku mafoto nyuma yo kumenya ko ariwe mukuru w'inyeshyamba ushaka guhirika ubutegetsi bwa muramukazi wetesi nuko nk'abantu bari bazanye ibyo kurya duhagarara ku ruhande ngo tuzaze kwandurura ibyo baraba bamaze kuriraho nuko barya babazanye niba bagabye igitero bataragera i Hebron majoro Soria no abasubiza ko aba hafi bageraho arejo mu masaha y'igicuku cy'ejo hazaza kubera ko ari kure cyane aho kugera bivuye mu murwa mukuru wa Tekoa bitwara amasaha 28 none ejo bahagurutse mu rukerera baturutse ino mu kiyaga ukongeraho uburyo urugendo rwo mu kiyaga cya Herade narwo rwatwaye amasaha atari make wongereyeho n'urugendo ruvuye bisi rugana mu murwa mukuru Tekoa Kantona avuga ko igihe bagerera cyose ntacyo kimubwiye icyangombwa nuko batafashwe ngo misiyo yabo iburizwemo bikisaha n'isaha intambara hagati y'ibihugu byombi Masofa na Metrobeti irahita irota nabo bahite bagaba igitero simusiga kuri Metrobeti bacunganwa no gufata Presidence Ayise Hawuze Merite Yosheya we ababwira ko indege z'intambara zitwaye ibitwaro bya kirimbuzi na drone zamaze gutegurwa ku buryo isaha n'isaha ziraba zigeze hano mu ishyamba akaba afite umusore afata nk'irobo uza bizanye akaba ariwe uza koherereza za misire ku nyubako y'abamakabe akaza kunezezwa no kubona irindi mukana bayirimo bayitikiriramo ubwo twakomeje kumva ikiganiro cyabo muri ako kanya mbona Kantona arandebuye mu kwikanga nimbwira ko amvumbuye mva yo nikandagira nuko mu kugeraho ansaba kwarurira ibyo kurya nkajyanira umugambanyi uri mu cyumba bari bamaze iminsi bicisha inzara kubera ko ashaka kwejo azacibwa umutwe yumva neza uburibwe nuko mva yo narura ibyo kurya mfata n'icupa ry'amazi ngenda ngana mu cyerekezo nabonye Kantona yambwiraga arebamo mu kuhagera nsanga harimo urufunguzo ndafungura ubundi ninjiramo indani mu kugeramo nsangamo umuntu upfutswe amaso kandi uziritswe ku ntebe bamwambitse ubusa asigaranye akenda cy'imbere gusa umubiri we wuzuye inguma n'ibikomere byinshi nuko nihutira kumukuraho uruntu bamupfutse mu maso mbabazwa no gusanga ari Henry wahindanye isura by'umwihariko amaso n'amatama yarabyimbye nk'uwari umwe n'umuzinga w'inzuki mu kumukomaho mbona nta nubwo abasha kureba neza nuko nihutira kumusomeza amazi nyuma mutamika ibyo kurya abyakirana ubwira bwinshi nk'uko umuntu ushonje wese amera ku buryo haburaga gato ngo n'ikiyiko agihekenye
ibiryo yabimaze mu kanya gato nkako guhumbya nuko mukomaho mubaza niba ndeba ansibizana ikiniga kinci ko atabasha kureba na gato kubera ko bamumenya amaso mita mwibwira ko ndi neko ash ahita yikanga mbaza uburyo ngezaho nizanira urupfu ndureba ngo nje kumubohoza kandi ari nyakwipfira kubera ko niyo namukuraho mucikisha nta minsi birashobora kumara akiri kuri niso y'abazima ariko bapfuye umutima w'ubumuntu kubera ko iyicarubozo nitotezwa yakorewe ni ndenga kamere mu buryo atabasha kubona uko abinsobanurira ngewe musubiza ko nzirikana cyane neza yangiriye nahantu hakomeye yagiye mbohoza kandi no kubaraho akaba ari ngewe mbarutso yabyo bityo nanjye ngomba kumukuraho mukikisha nkamukiza urupfu rwariro mutegerereje ejo ikirenze ibyo numurambo we ntabwo nashidikanya kuwukikisha mparanira kumushyingura mu cyubahiro kwe nk'intwari bityo ibyo ambwira ko ari nyakwipfira ntabwo mbyitayeho kubera ko intambwe ya mbere ni ukumukikisha mukuraho ngaho ari muzima kubera ko hanze yaho hari abaganga nkawe biteguye kumuha ubutwari ubutabazi bwihuse kuva ko mugore we dogiteri Leya murumuna wanjye dogiteri Arisha dogiteri William umugabo wa mama we Jessica dogiteri Montana dogiteri Chanceline na dogiteri Orutek bityo abo bose nibatamubabarira ubuzima nibatamutabarira ubuzima azamenye ko yakoreye ubusa namaze kumubwira gutya buri cyarenzaho kubwo kuba ahangayikiye kuba ngiye gupfiraho ngawe muri ako kanya nubura amaso mbona amashanyarazi bamutwikishaga maze mpita no guca igitekerezo cyo guteza kurusirikwi akavuyo kakavuka ubundi tugacikira mu kavuyo nkabarusahurira mu nduru mpita ntegeza dere ibyo ngiye gukora nawe nsaba kugira vuba atarasohokana n'abandi kubera ko batangiye kwandurura ibyo ba bosi bariragaho nuko mpita mpaguruka nca imigozi ziritse henera ubundi ntangira gucagagura insinga z'amashanyarazi inyubako yose itangira guturika numva urusaku n'akavuyo hanze mpita nterura henera imwikorera ku rutugu ako kanya dera nsaba kuvayo nihuta cyane ntanguranwa nuko inyubako ifatwa n'inkongi ntabyo gutinda nasohotse mu cyumba nsanga muri sare nta muntu usigayemo uretse adera wari untegerereje ku muryango ako kanya umuriro uhita ubura hose duhita tubona ko hari abihutiye gukata insinga z'amashanyarazi bakumira inkongi y'umuriro bakoma kubona ko bashobora kwihutira kuza kureba icyangiritse mu nyubako bagasanga imfungu irimo ntayikirimo twavuyeyo twiruka cyane dukwepana n'urujya n'uruza rw'abantu bakangaranye dutekereje ibyo kujya gufata imodoka twanga nsanga twaba twitamaje dufata umwanzuro wo gukika n'amaguru mu kanya katarambiranye twanyuze kuri bariyeri itarinzwe kubera ko bose bari bahurujwe n'ibibereye mu ngando indani nuko tunyura muri uwo muhanda twanyuzemo twiruka cyane ariko nkagenda mpangayikiko byagenda dusanze ubwato twajemo babutwaye kubera ko nta yindi nzira ihari twakikiramo itari mu mazi uko twakirutse cyane tumaze kugera mu ntera ya kure twagiye kubona tubona mu nganda amatara asubiyeho duhita tubona ko bagiye kuvumbura ko Henry yakikishijwe bituma twongera umuvuduko mu kwiruka ariko n'ubundi kugera ku kiyaga n'amaguru harimo urugendo rurerure rungana n'isaha yose byatumye twisanga twakurikiye kubera ko tutarira narenga umutaru twumvise imodoka zihorera cyane zivayo zidukurikiye mukumva zadusatiriye duhita twinjira mu ishyamba indani turyirukamo duca ibiti n'amabuye ariko nyuma dutekereza ko ishyamba ryose bashobora kuba bamaze kurizenguruka impande zose baduhiga ku buryo ko dukomeza kwiruka dushobora kwisanga twaguye mu gaco kabo nuko duhitamo gutuza ahubwo natwe tugatangira kubahiga ako kanya turebaho turyamisha Henry munsi y'urutare maze ndeba imwe mu myenda yanjye ndamwambika ubundi tumuryamisha tumuseguye ibikapu nuko njye na Adela dutangira gushyira imbunda ku murongo kuko nk'uko tubitekereje tubona ishyamba ryose ryuzuye inyeshyamba ziduhiga kubera amatoroshi menshi yari azengurutse ishyamba ryose nuko twambara urugamba rwo kubahiga nk'uko baduhiga tukagenda tubakuramo umwe kuri umwe ako kanya dufata ibyatsi byumye tubirunda kuri Henry ubundi njye na Adela turatatana dutangira guhiga baduhigo tugezeho tukamuturuka inyuma tumupfuka umunwa duhita tumukebanya ijosi tugahisha imirambo ariko n'ubundi buryo abagabo bari benshi ntabwo twari kubamara muri ubwo buryo nuko dufata umwanzuro wo kurekeraho kubihisha tukarasana nabo byibuze bukaza gucya tumaze kubagabanya nuko dutangira kubarasa tumurikiwe n'amatoroshi yabo maze urugamba rurema bushya abagabo turabarasa batangira gushirira hasi hanyuma y'iminota myinshi turasana nabo bamwe bapfa hiyongera abandi nasanze tuza kwisanga twazengurutswe n'inyeshyamba zose kubera ko ubu tuvugana abari basigaye mu ngando n'abari bagiye kuduhigira mu zindi mpande zitandukanye
bafashe icyerekezo cyo kuzina. Ibyo namaze kubitekerezaho gutyo mbwira Adela ko agiye gukomeza kurasana n'abagabo abarangaza cyane. Nge nkajya gucikisha Henry nkabanza nkajya kumushyira mu bwato, nkagaruka kumufasha uburyo duhunga turasana nabo. Ariko anyibutsa ko kugera yari kure cyane kandi nshobora gusanga ubwato butagihari. Bityo ahubwo igishoboka no gushimuta imwe mu modoka zabo tukazikikiramo, tukabanza tukegera ikiyaga tukamenya niba n'ubwato bugihari, tukabona kurwana dushaka uko ducika. Ibyo koko numva nibyo mpita musaba ko noneho ncungira, ubundi mvayo nterura Henry. Mpeka n'ibikapu byombi mvayo Adela ncungira, mbangeze ku kimodoka cya Burende kitarimo umuntu, ninjiramo ninjizamo Henry. Ubundi indani ariko mu gusanga nta rufunguzo rurimo, binsaba ko nk'insinga ndazihuza ikimodoka kiraka, mpita nsaba Adela kuvayo yiruka cyane. Ikimodoka gihaguruka, Adela ambwira ko yamaze kutugeraho, akaba ari hejuru yacu aho yamaze gushyira mu gipimo imbunda ya rutura, koko numva yatangiye kohereza urusasa abagabo. Kuri njye Burende nyitwarira ku muvuduko mwinshi na warasana n'abadukurikiye. Noneho imodoka zishatse kudukurikira kaziturisa zigasigara zigurumana. Hanyuma y'iminota 10 twari tugeze ku kiyaga, ariko kuhagera dusanga hari abadutegereje badushyize mu gipimo. Mpita nsaba Adela gusimbuka vuba vuba atanguranwa no guturitswa kwa Burende. Ibyo ndangira kubimubwira nanjye namaze gufata Henry nsimbuka Burende igenda. Bisikana n'ibisasu bya roketi badusutseho, ikimodoka twarimo kisanga mu bicu gihinduka ubushwa. Njye waho nagwanye na Henry numva navunaguritse ingingo zose. Mu kuvugisha Adela numva itumanaho ryavuyeho kare cyane. Mu kwiheba ntekereza ko yaturikiye muri Burende, nagiye kubona mbona abagabo bavuyeyo badusanga aho njyewe na Henry twaguye. Ntashobora kweguka ngo nirwanirire ndwanirira na Henry. Maze bakura y'imbunda badukira mu gipimo, bavugira ku cyombo bavuga ko abanzi babashyize hasi, ndetse by'umwihariko n'umugambanyi bari bakikishije bamufite neza. Ako kanya numva babaha itegeko ryo kudukura mu nzira igitaraganya hataragira baza kudutabara. Bagakikisha uwo mugambanyi Henry, agakikishwa atwaye amabanga akomeye afite kuba perezida b'ibihugu bitandukanye bakorana n'inyeshyamba baziha ubufasha bushoboka bwose bwo gushyira hasi abamakabe no guhirika ubutegetsi bwa Metrobet, kubera ko biragaragara ko tutaje twenyine, bityo uko baziyaza kudukura mu nzira bashobora kwisanga bayobeye bayobewe ikibakubise, maze abo bigambaga ko bafite bakabaca mu myanya y'intoki. Namaze kumva amategeko abatugose bahawe yo kudukura mu nzira, basibanganya amabanga akomeye Henry afite. Mu kwiheba kwinshi ngo biturangiriyeho na misiyo nkaba ntabashije kuyisoza. Mu kiniga kinshi nasabye Henry imbabazi kubwo kuba ntabashije kuzuza isezerano nari maze kumuha ryo kumucikisha nk'uko nawe yancikishije kenshi cyane. Nkaba ntabashije kumuhuza n'umugore we Leya n'abana be Rohima na Hareberi nk'uko nabihoranaga mu mihigo. Komeza ntanguranwa no kumuha ubutumwa bwa mama wanjye Nora wari wa muntu mneho ngo mumushimirire uburyo yambaye hafi akandinda kantabara, muri make akaba ari we wangize uwo ndiwe ubu. Nuko nsoza nsaba imbabazi na Adela upfuye andwanirira ku bw'urukundo nkunda, nkaba ntabashije kumurinda. Maze mu gihe nkiremerewe n'agahinda ko kuba ntabashije kurinda no gutabara abantu bombi b'ingenzi nkesha ubuzima ngifite, nagiye kumva numva abagabo bashyizemo amasasu, mba numvise n'indege y'intambara ije yiteguye gutwara imirambo yacu. Nuko mfunga amaso ubundi numva amasasu avuze inshuro zirenga 10 zikurikirana. Mu kwibwira ko ari njyewe na Henry bari gutoboza amasasu batugira utuyunguruzo, nagiye kumva numva amasasu arekeye aho ngaho kuvuga. Mu gihe nkirimo kwibwira ko ari roho yanjye yamaze kuva mu mubiri ishaka aho yerekeza, nagiye kumva numva umuntu mpagurutse aho naguye. Mu kubumbura amaso nkubitwa n'inkuba mbona imirambo y'abagabo imbere yanjye. Mu kubaza uwo muntu dutabaye ku munota wa nyuma wari we, nahise numva ijwi rimbwira ngo va muri ibyo bibazo duciki no ndege ituri hejuru yiteguye kutugushaho imvura y'amasasu. Maze mu kumva nyirijwi nibaza uburyo twapfuye roho zacu zikajyana n'imibiri tukaba twongeye guhurira mu bundi buzima bwa kure y'isi mbi, mbese tukaba tubaye abantu ba mbere mu mateka bapfuye roho zikagenda zicyambaye umubiri. Ibyo byose byari bitumye nibaza ibyo bibazo byuzuye mu rujijo rw'inshi, nuko nari numvishe ijwi ry'umuntu mpagurutse ngatungurwa no kumva